Nk'uko musanzwe mubizi, twebwe turi Maguru TV. Nkaba nitwa MC Maguru, nkaba ndi umunyamakuru wa Maguru TV. Tukaba turi mu kugenda, dusanze umuhungu, ni umusore ukina amafilimi nyarwanda kabisa. Araje atwibwire. Bakwita nde? Amazina yanjye ni Cyubahiro Fabrice. Yes, Fabrice, dusanze uri gukina filimi nyarwanda. Hanyuma muri uku gukina filimi, urabona hari icyo bigufashije? Icyo bimfashije cyo kirahari. Yes, icyo bigufashije kirahari. Ese waba warabyize cyangwa uri kubikora ubyiga? Ndabikora mbyiga. Yes, nizere ko hari icyo hari intego ufite, icyo uteganya kuzageraho. Natwe tuzagenda tukugeraho, hanyuma tumenye byinshi kuri wowe. Intego yo irahari, gusa nyine muzaba mukoze. Sawa, umunsi mwiza. Yes.